Rubingi Sapidans umuyobozi w'umujyi wa Kigali yatangaje ko uretse abafite amazu yakoreshwaga nk'ayo kubamo nyuma bagashaka kuyahindura ay'ubucuruzi bafashwa guhindurirwa imisoro batangaga boroherejwe ngo hari n'abafite ubutaka bwateganijwe guturwamo ariko bukaba bugikoreshwa nk'ubwo guhingwa bityo nabo basabwa gutanga amakuru bagasonerwa imisoro mu gihe ibikorwa remezo bijyanye n'icyubwo butaka bwagenewe bitarahagera hakaba none ahandi wasangaga hari yagenewe ubuhinzi mwenda mugishanyo mbonera akaba harashyizwe mu miturire cyumvikane ko igishanyo mbonera tuba tureba Kigali mu myaka 20 cyangwa 30 iri imbere mu gihe bitaragerwaho ugasanga ahantu nk'uri za masakari ibice tubona bigifite ubuhinzi cyo bifite ubuhinzi ariko wenda byarashyizwe mu gishanyo mbonera ko hazaba imiturire ariko uyu munsi akaba kirimo ubuhinzi ndiyewe nta nibikorwa remezo by'ibanze turagezayo ya mihanda cyangwa amazi umuntu urahatura n'uvuga ngo banyira ubutaka bagiye akoresha nk'ubuhinzi abo ngabo nibo tubarura twabasabye nabo kuduha makuru kugira ngo turebe uburyo kibasonerwa imisoro mu gihe ibyo bikorwa remezo biborohereza kuba bahashyira za nyubako z'ubucuruzi cyangwa se zo kuba baturamo zitarahagera si ubwa mbere rero tubikoze ahubwo icyo dusaba umuturage kugira ngo nabaduha amakuru iyi gahunda yo yarigenderewe kugira ngo koko tunumve ibitekerezo byabo aho babangamiwe kandi tunashima ko babyitabira ndetse tunashimiranya kwa Perezida wa Repubulika ko yadukebuye kugira ngo nabyo twongeye tubirebe mu gihe bamwe mu baturage batahwemye kugaragaza impungenge z'imisoro itandukanye irimo ijyanye n'iy'ubukode bw'ubutaka ndetse n'amazu yazamuwe ndetse n'indi bakwa inshuro zirenze imwe cyane cyane abaturukana ibicuruzwa hanze abandi bakakwa imisoro ihanitse hagendewe ku gaciro k'idolari naho rigeze nyamara ibicuruzwa bimaze amezi agera kuri hejuru y'abiri arenga mu nzira hakirengagizwa igiciro bishyuriyeho mbere y'ayo mezi abiri ibicuruzwa byabo bimaze mu nzira ubwo yakiraga indahiro ya senateri François Xavier Kalinda mu ngoro y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda kuri uyu wa mbere nyakubahwa Paul Kagame yatangaje ko guhanika imisoro atari byo bituma winjiza myinshi asaba inzego bireba kubyigana ubushishozi kuko byizwe neza byatanga umusaruro ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe ibyo ndabirekera abakwiye kubyiga nabyo babishyireho umwete vuba nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza ubwo byakwihuta bikava mu nzira Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego zibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Erineste yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'imari Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi iby'umukuru w'igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro muri rusange mvuze muri rusange amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane murabizi hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigenda bishyirwa mu bikorwa rero nicyo umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Paul yavuze ndatekereza yuko inzego zibireba harimo Minisiteri y'imari harimo na Minaloc ikigo cy'imisoro n'amahoro buriya bagiye kwicara bakabitekereza bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi nubwo bizakorwa Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasore batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali Rubingi Sapidanse akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifitiye akamaro kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro hakaba none ahandi wasangaga hari yagenewe ubuhinzi mwenda mu gishanyo mbonera akaba harashyizwe mu miturire cyumvikane ko igishanyo mbonera tuba tureba Kigali mu myaka 20 cyangwa 30 iri imbere mu gihe bitaragerwaho ugasanga ahantu nk'uri za masakari ibice tubona bigifite ubuhinzi cyo bifite ubuhinzi ariko wenda byarashyizwe mu nyumbonera ko hazaba imiturire ariko uyu munsi hakaba kirimo ubuhinzi ndiyewe nta nibikorwa remezo by'ibanze turagezayo ya mihanda cyangwa amazi umuntu urahatura ni ukuvuga ngo banyira ubutaka bagiye akoresha nk'ubuhinzi abo ngabo nibo tubarura twabasabye nabo kuduha amakuru kugira ngo turebe
uburyo ki basonerwa imisoro mu gihe ibyo bikorwa remezo biborohereza kuba bahashyira za nyubako z'ubucuruzi cyangwa se zo kuba baturamo zitarahagera. Si ubwa mbere tubikoze, ahubwo icyo dusaba umuturage kugira ngo nabaduha amakuru. Iyi gahunda yari igenderewe kugira ngo koko tunumve ibitekerezo byabo aho babangamiwe, kandi tunashima ko babyitabira ndetse tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yadukebuye kugira ngo nabyo twongeye tubirebe. Mu gihe bamwe mu baturage batahwemye kugaragaza impungenge z'imisoro itandukanye irimo ijyanye n'iy'ubukode bw'ubutaka ndetse n'amazu yazamuwe ndetse n'indi bakwa inshuro zirenze imwe cyane cyane abaturukana ibicuruzwa hanze, abandi bakakwa imisoro ihanitse hagendewe ku gaciro k'idolari naho rigeze, nyamara ibicuruzwa bimaze amezi agera kuri hejuru y'abiri arenga mu nzira hakirengagizwa igiciro bishyuriyeho mbere y'ayo mezi abiri ibicuruzwa byabo bimaze mu nzira. Ubwo yakiraga indahiro ya senateri François Xavier Kalinda mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri uyu wa mbere, nyakubahwa Paul Kagame yatangaje ko guhanika imisoro atari byo bituma winjiza myinshi, asaba inzego bireba kubyigana ubushishozi kuko byizwe neza byatanga umusaruro ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe. Ibyo ndabirekera abakwiye kubyiga nabyo babishyireho umwete vuba, nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo. Ubu ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza kuko byakwihuta bikava mu nzira. Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego z'ibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Ernest yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi. Avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'Imari, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'izindi, ibyo umukuru w'Igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro. Muri rusange mvuze muri rusange amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane, murabizi. Hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigenda bishyirwa mu bikorwa. Rero nicyo umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Fayulu yavuze, ndatekereza yuko inzego zibireba harimo Minisiteri y'Imari, harimo na Minaloc, ikigo cy'imisoro n'amahoro, buriya bagiye kwicara bakabitekerezaho bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi nubwo bizakorwa. Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasora batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali. Rubingisa Pidance akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifitiye akamaro kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange, bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage, dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro. Hakaba none ahandi wasangaga hari yagenewe ubuhinzi mwenda mu gishanyo mbona hakaba harashyizwe mu miturire. Byumvikane ko igishanyo mbonera tuba tureba Kigali mu myaka 20 cyangwa 30 iri imbere mu gihe bitaragerwaho, ugasanga ahantu nk'uri za masakari ibice tubona bigifite ubuhinzi, icyo bifite ubuhinzi ariko wenda byarashyizwe mu nyumbonera ko hazaba imiturire, ariko uyu munsi hakaba kirimo ubuhinzi. Njyewe nta n'ibikorwa remezo by'ibanze turagezayo, ya mihanda cyangwa amazi, n'umuntu urahatura ni ukuvuga ngo banyiri ubutaka bagiye akoresha nk'ubuhinzi. Abo ngabo nibo tubarura, twabasabye nabo kuduha amakuru kugira ngo turebe uburyo ki basonerwa imisoro mu gihe ibyo bikorwa remezo biborohereza kuba bahashyira za nyubako z'ubucuruzi cyangwa se zo kuba baturamo zitarahagera. Si ubwa mbere tubikoze, ahubwo icyo dusaba umuturage kugira ngo nabaduhe amakuru. Iyi gahunda yari igenderewe kugira ngo koko tunumve ibitekerezo byabo aho babangamiwe, kandi tunashima ko babyitabira ndetse tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yadukebuye kugira ngo nabyo twongeye tubirebe. Mu gihe bamwe mu baturage batahwemye kugaragaza impungenge z'imisoro itandukanye irimo ijyanye n'iy'ubukode bw'ubutaka ndetse n'amazu yazamuwe ndetse n'indi bakwa inshuro zirenze imwe cyane cyane abaturukana ibicuruzwa hanze, abandi bakakwa imisoro ihanitse hagendewe ku gaciro k'idolari naho rigeze, nyamara ibicuruzwa bimaze amezi agera kuri hejuru y'abiri arenga mu nzira hakirengagizwa igiciro bishyuriyeho mbere y'ayo mezi abiri ibicuruzwa byabo bimaze mu nzira. Ubwo
yakiraga indahiro ya senateri François Xavier Karinda mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri uyu wa mbere nyakubahwa Paul Kagame yatangaje ko guhanika imisoro atari byo bituma winjiza myinshi asaba inzego bireba kubyigana ubushishozi kuko byizwe neza byatanga umusaruro ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe ibyo ndabirekera bakwiye kubyiga nabyo babishyiraho umwete vuba nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza kuko byakwihuta bikava mu nzira Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego zibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Erneste yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Ministeri y'Imari Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'izindi ibyo umukuru w'Igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro muri rusange mvuze muri rusange amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane murabizi hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigenda bishyirwa mu bikorwa rero nicyo umukuru w'igihugu nyakubahwa president Fred yavuze ndatekereza yuko inzego zibireba harimo ministeri y'imari harimo na Minaloc ikigo cy'imisoro n'amahoro buriya bagiye kwicara bakabitekerezaho bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi nduba bizakorwa Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasore batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali Rubingisa Pidance akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifite yakamaru kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro hakaba none n'ahandi wasangaga hari yagenewe ubuhinzi mwenda mu gishanyo mbonera akaba harashyizwe mu miturire byumvikane ko gishanyo mbonera tuba tureba Kigali mu myaka 20 cyangwa 30 iri imbere mu gihe bitaragerwaho ugasanga ahantu nk'uri za masakari bice tubona bigifite ubuhinzi cyo bifite ubuhinzi ariko wenda byarashyizwe mu nyumbonera ko hazaba imiturire ariko uyu munsi akaba kirimo ubuhinzi yewe nta n'ibikorwa remezo by'ibanze turagezayo ya mihanda cyangwa amazi umuntu urahatura n'uvuga ngo banyiri ubutaka bagiye akoresha nk'ubuhinzi abo ngabo nibo tubarura twabasabye nabo kuduha amakuru kugira ngo turebe uburyo kibasonerwa imisoro mu gihe ibyo bikorwa remezo biborohereza kuba bahashyira za nyubako z'ubucuruzi cyangwa se zo kuba baturamo zitarahagera. Si ubwa mbere tubikoze ahubwo icyo dusaba umuturage kugira ngo nabaduha amakuru. Iyi gahunda yo yari igenderewe kugira ngo koko tunumve ibitekerezo byabo aho babangamiwe kandi tunashima ko babyitabira ndetse tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko yadukebuye kugira ngo nabyo twongeye tubirebe. Mu gihe bamwe mu baturage batahwemye kugaragaza impungenge z'imisoro itandukanye irimo ijyanye n'iy'ubukode bw'ubutaka ndetse n'amazu yazamuwe ndetse n'indi bakwa inshuro zirenze imwe cyane cyane abaturukana ibicuruzwa hanze abandi bakakwa imisoro ihanitse hagendewe ku gaciro k'idolari naho rigeze nyamara ibicuruzwa bimaze amezi agera kuri hejuru y'abiri arenga mu nzira hakirengagizwa igiciro bishyuriyeho mbere y'ayo mezi abiri ibicuruzwa byabo bimaze mu nzira ubwo yakiraga indahiro ya senateri François Xavier Karinda mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda kuri uyu wa mbere nyakubahwa Paul Kagame yatangaje ko guhanika imisoro atari byo bituma winjiza myinshi asaba inzego bireba kubyigana ubushishozi kuko byizwe neza byatanga umusaruro ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe ibyo ndabirekera bakwiye kubyiga nabyo babishyiraho umwete vuba nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza kuko byakwihuta bikava mu nzira
Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego z'ibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Ernest yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi. Avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Ministeri y'imari, Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi, ibyo umukuru w'igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro. Muri rusange mvuze muri rusange amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane murabizi. Hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigenda bishyirwa mu bikorwa. Rero nicyo umukuru w'igihugu nyakwa president Fred yavuze, ndatekereza yuko inzego zibireba harimo Ministeri y'imari, harimo na Minaloc, ikigo cy'imisoro n'amahoro, buriya bagiye kwicara bakabitekerezaho bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi nduva bizakorwa. Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasora batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali. Rubingisa Pidance akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifitiye akamaro kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange, bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage. Dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro. Hakaba none handi wasangaga hari yagenewe ubuhinzi mwenda mu gishanyo mbonera akaba harashyizwe mu miturire. Byumvikane ko igishanyo mbonera tuba tureba Kigali mu myaka 20 cyangwa 30 iri imbere mu gihe bitaragerwaho. Ugasanga ahantu nk'uri za masakari bice tubona bigifite ubuhinzi. Cyo bifite ubuhinzi ariko wenda byarashyizwe mu nyumbonera ko hazaba imiturire, ariko uyu munsi hakaba kirimo ubuhinzi. Njyewe nta n'ibikorwa remezo by'ibanze turagezayo, ya mihanda cyangwa amazi, n'umuntu urahatura ni ukuvuga ngo banyiri ubutaka bakiyakoresha nk'ubuhinzi. Abo ngabo nibo tubarura, twabasabye nabo kuduha amakuru kugira ngo turebe uburyo kibasonerwa imisoro mu gihe ibyo bikorwa remezo biborohereza kuba bahashyira za nyubako z'ubucuruzi cyangwa se zo kuba baturamo zitarahagera. Si ubwa mbere tubikoze, ahubwo icyo dusaba umuturage ni ngo nabaduhe amakuru. Iyi gahunda yo yari igenderewe kugira ngo koko tunumve ibitekerezo byabo aho babangamiwe, kandi tunashima ko babyitabira ndetse tunashimiranya kwa Perezida wa Repubulika ko yadukebuye kugira ngo nabyo twongeye tubirebe. Mu gihe bamwe mu baturage batahwemye kugaragaza impungenge z'imisoro itandukanye irimo ijyanye n'iy'ubukode bw'ubutaka ndetse n'amazu yazamuwe ndetse n'indi bakwa inshuro zirenze imwe cyane cyane abaturukana ibicuruzwa hanze, abandi bakakwa imisoro ihanitse hagendewe ku gaciro k'idolari naho rigeze, nyamara ibicuruzwa bimaze amezi agera kuri hejuru y'abiri arenga mu nzira, hakirengagizwa igiciro bishyuriyeho mbere y'ayo mezi abiri ibicuruzwa byabo bimaze mu nzira. Ubwo yakiraga indahiro ya senateri François Xavier Kalinda mu ngoro y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda kuri uyu wa mbere, nyakubahwa Paul Kagame yatangaje ko guhanika imisoro atari byo bituma winjiza myinshi, asaba inzego bireba kubyigana ubushishozi kuko byizwe neza byatanga umusaruro ushobora kwiyongera mu buryo kandi yorohejwe. Ibyo ndabirekera abakwiye kubyiga nabyo babishyireho umwete vuba, nabyo bigaragaza aho tujya tubifatira ibyemezo. Ubu ndabivugira hano imbere y'inteko ngira ngo abo mu nteko nabo babigiramo uruhare babe babitekereza kuko byakwihuta bikava mu nzira. Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego z'ibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Ernest yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi. Avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Ministeri y'imari, Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi, ibyo umukuru w'igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro. Muri rusange mvuze muri rusange amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane murabizi. Hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigenda bishyirwa mu bikorwa. Rero nicyo umukuru w'igihugu nyakwa president Fred yavuze, ndatekereza yuko inzego zibireba harimo Ministeri y'imari, harimo na Minaloc, ikigo cy'imisoro n'amahoro, buriya bagiye kwicara bakabitekerezaho bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi
numva bizakorwa. Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasore batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali. Rubingisa Pidance akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifitiye akamaro kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange, bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage, dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro. Byakwihuta bikava mu nzira. Komiseri wungirije ushinzwe intara n'imisoro yeguriwe inzego zibanze mu kigo gishinzwe gukusanya imisoro n'amahoro bwana Karasira Erneste yatangaje ko uko bahugura abasoreshwa ari nako bagiye kujya bahugura abakozi bashinzwe gukusanya no kwaka imisoro, kuko bakomeje kubinengwaho cyane birimo no kubwira abasoreshwa nabi. Avuga ko ku bufatanye n'inzego zitandukanye zirimo Minisiteri y'Imari, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'izindi, ibyo umukuru w'Igihugu yasabye bigiye kurebwaho kandi bigafatwaho umwanzuro. Muri rusange, mvuze muri rusange, amategeko agenga imisoro ahora avugururwa cyane, murabizi. Hari rero ibyifuzo byinshi biva ku basoreshwa kandi bigendeshyirwa mu bikorwa. Rero nicyo umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Fred yavuze, ndatekereza yuko inzego zibireba harimo Minisiteri y'Imari, harimo na Minaloc, ikigo cy'imisoro n'amahoro, buriya bagiye kwicara bakabitekerezaho bakareba niba koko hari ibigomba gukosorwa bikosorwe kandi numva bizakorwa. Muri uyu muhango kandi hashimiwe abasore batandukanye bitwaye neza mu mujyi wa Kigali mu gutanga umusoro weguriwe inzego z'imitegekere y'igihugu zegerejwe abaturage mu mujyi wa Kigali. Rubingisa Pidance akaba yatangaje ko imisoro yishyurwa mu mujyi wa Kigali ifitiye akamaro kanini uyu mujyi n'abawutuye ndetse n'igihugu muri rusange, bikaba bigaragarira mu bikorwa umujyi wa Kigali ukora bijyanye n'iterambere ndetse n'imibereho myiza y'abaturage, dore ko mu ngengo y'imari y'umwaka ushize uyu mujyi wakoresheje 49% yayo ituruka muri iyi misoro. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, Yongwe TV, i Kigali.